ntago bapima neza necessary ko hari ikintu nshaka kukubwira muganga kubwiye ko hari igihe umugore anyuranya ibishe byo kujya mu mihango sibyo niba karibyo nakubwiye waretse tukaritira ko tukareba yarangije gupima birongera se bisubira inyuma byongere byipime cyangwa arafata ibindi bipime just yarangije gupima tukareba nicyo nashaka kuvuga tukareba kwenda bya bihe byanyu byahindaguritse ntago mbyemera tujye kurindi vuriro kongiye kubasuhuza abakunzi ba Jane and Bertrand aho muherereye hose impande zose z'isi Afurika muri rusange ibihugu by'abaturanyi aba diaspora ntabwo twabibagirwa turabakunda cyane kubera ko muturi ku mutima muturi ku mushaha mbanje kwihanganisha aho utameze neza urarwaye wapfushije ufite ibyago bitandukanye mu buzima busanzwe ntabwo ubona biri kugenda ariko ndakubwira ngo humura komera Imana irahari kandi iragukunda nubwo ubona itari iruhande rwawe ariko buriye irahari humura rero ejo bizagenda neza rero ngira ngo murabibona nk'uko bisanzwe iteka umutware wanjye turi kumwe ntabwo dusigana reka twabaye nk'impanga nawe muho umwanya abasuhuze Shiri mugabo wanjye Shiri urakoze neza suhuza abakunzi bacu nabashimire bya bintu kamaze nishuje Shiri bakunzi bacu ntabwo nari kubasuhuza ntabanje gusuhuza karabo kanjye sibyo nange murabizi ya Shiri hajya ngo bya bintu ngo bibiki suhuza abakunzi bacu n'abari mu basirazuba n'iburengero bakunzi bacu turabasuhuje cyane aho muherere hose ku mpande z'isi zose na babandi bose turabasuhuje abari muri Canada turabasuhuje Belgique turabasuhuje France turabasuhuje Sweden turabasuhuje Belgique turabasuhuje Australia turabasuhuje Zimbabwe turabasuhuje Zambia turabasuhuje umuntu avuze ngo ntago wamusuhuje irindira yakubwiye ko yitwa nde mama nde turaza kumusuhuza nitumwibuka Uganda turabasuhuje ntuza mu Burundi haba abakunzi bacu benshi turabasuhuje cyane tutibagiwe no mu Rwanda turabasuhuje iburengerazuba iburasirazuba amajyepfo amajyaruguru no mu mujyi wa Kigali n'ukuri n'iby'agaciro cyane murimo kutwereka urukundo kandi Imana nayo n'urukundo n'ukuri zabahemba mukora subscribe share comment na like n'ukuri mukomeze mudusiga abandi muduha abandi rwose kuko tubaha ibiganiro byiza kandi bibanyura nk'uko namwe byabanyuze n'ukwiherera ni byiza ya ibyiza bisangizwe undi ya kandi tuzi ko Imana izabigenza neza Shiri ndumva ari ibyo ngibyo hari nibyo hanyuma kintu Imana yagukore iki gitangaza kuri uyu munsi ndagishaka kukimenya kintu Imana nkore iki gitangaza icya mbere Imana nkore iki gitangaza ni uko nabyutse biremera ndagenda biremera ndavuga biremera ndareba biremera ndumva biremera umva kandi kubw'umuhigo w'abanzi bacu ntago ariko babishakaga ntanubwo ntibizanashoboka bakomeze bagerageze ariko Imana cyane hari igihe yaduhaye ntarengwa tuzabanza kumara kuri iyi si rero ntabwo umwana w'umuntu yabigiramo uruhare kugira ngo yiveho igihe kitageze hari akantu nakwibye bapostinze arapostinze kamfashije kavuga ngo ni umumama wari uriho avuga ngo iyi saha yawe igeze ngo igihe cyawe kigeze isaha ikora ntabushye ntabuye ni ukuri kandi gakora ihita ikora ntabuye yego nta bintu byinshi byakanje niko bimeze koko ya iyo gihe cyageze nta kintu cyagisubiza inyuma nta na kimwe byanga bikunda biraba n'isaha ihita ibigitangaza ikarita ikora ntabuye turuna ya ego Imana yacu ni inyamaboko shiri inyamaboko rero nta wayiringiye uzakorwa n'isoni kandi nta wayikoreye uzikorera iki uzikorera amaboko amaboko Imana yacu ni nyimbaraga Imana yacu hari umuntu wambwiye akajambo yewe baba we Shiri hari umuntu wambwiye akajambo ngo kanze nkarebe keza se ni keza ngo Imana yandika amateka agororotse ku mirongo yari igoramye Imana yandika amateka agororotse
ku mirongo yari goranye ukiri mu ishuri ntiwaguzi ko bavuga imirongo itambitse n'amakayi twandikagamo y'imirongo kugira ngo andike neza nakundaga rinye nibibaha ahubwo eh oya andika mvuga rinye eh no kurubaha inyuma hari rinye kuburyo wandikaho neza ukandika umukono ugororotse noneho imana yandika imana yandika amateka agororotse ku mirongo yari goranye nungwe rigorami ah nacyumvishije wabyumvise nabyumvishije kinyarwanda kabisa ubwo nabakunzi bacu barabyumva yarabivugiye kuri nge nawe eh kubga ma comment kubga abantu batumva kimwe ibyacu nibyo jambo niryo jambo yambwiye ariko bana musuhujije ndamushuhuje ndamushuje umukunzi wacu Violette wa Nyabihu ariko ari kwiga Nyagatare je pense ndagushuje Violette Imana iguhe umugisha kuryo jambo watubwiye kuko ryaramfashije cyane ryarananyubatse ya hanyuma agiye gukurikira ukishere so gusenga ya no gusenga asigaye ibindi nubundi yego sibyo Dusenga Imana. Njewe nsenge. Senga mu minota mike ishoboka. Reka dusenga umwami wacu. Mwami Imana yacu turagushimye gitare cy'amahanga kandi turaguhimbaje. Amasaha uyu munota tuzamuye amashimwe yacu imbere yawe tuvuga ngo urera kandi urakiranuka warakoze kuturinda warakoze kuturindira ubugingo ndetse n'ubuzima warakoze gitare cy'amahanga kuri iyi saha hari benshi ejo bari babyutse ariko ntibwira burira abandi ntibwacya bavuye mu mubiri wabo mana twebwe bwarije buracya burongera buracya umuririmbyi yuzuye umwe karavuga ngo ariko bugacya bukongera bugacya nejo bugacya mana rero tubiguhereye icyubahiro tufite impamvu yo kuvuga iryo jambo kuko kugira ngo buke n'ukuba wabihagazeho watwimanye rero izina ryawe nirishimwe ukomeze wamamare Kristo ukomeze ushyirirwe hejuru amavi yose napfukame kuko nta wundi wo gupfukamirwa amdimi zotse nizature kuri umwami kuko nta wundi mwami uriho nta nuzabaho data nta wakubanjirije nta nuza guhebuka ahubwo wowe urihagije urakarama rero ngwino wane natwe muri iki kiganiro dusengiye abazumva iki kiganiro dusengeye abadushyigikira dusengeye n'abatadushyigikira dusengeye abadukunda dusengeye n'abatadukunda dusengeye abantu bose bazumva iki kiganiro bagakorwa ku mitima kandi dusengeye nabo uzakora ku mitima kubw'ubukwe bwacu dutegura vuba aha mana bakagira inkunga badutera cyangwa se bakadufata mu mugongo bakadushyigikira abo baha umugisha bakibitekereza bakinabikora uzabahe duhera umugisha urakoze ni mu izina rya Yesu dusenze twizeye amen urakoze cyane kagore kanje karabo kanje kagore akagore uri keza nyine mbasha nese gutavuza karabo kuvuga kagore akarabo se kwa kukanyira ngarabo nese ndukavuga ikirabo bati akarabo agashiri akarabo akagore akagore kagore keza nyine ariko ubuze zawe ibintu bazabigukubitira bakunzi ba akare akagore akagore keza cyane Jesus Christ Ase kuri kumbe bikuta. Oya shiri nuko ngukunze. Ndaza kukuryama. Ushaka kunyamaho? Ese ngiye kuko ndi matera. Akubinirikira. Shiri. Ndashaka kuryama mu gituza cya Burahamu. Eh ngaho. Atigeze mu wavugishije. Mbije kuntu akubita ngo pa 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 pa. Kandi ndo mutima. Mutima radunda. Bo shiri. Yatashe. Nakoze gusenga. The boss akoze gusenga cyane. Yego, nawe wakoze kubyo. Ni by'agaciro cyane kandi biranshimishije cyane. Aho ufite akamikoro keza. Tibisa se. Singo. Sibyo, sikeza. Biras. Ngaho, bakunzi bacu rero, ikiganiro kabateguriye uyu munsi. Shiri. Karame. Tugiye kubaha episode. Aka episode kuri ya yati yati twabakiniye hari na benshi babyifuje babidusabye niyo mpamvu twabikomeje ngo muduhe
indi episode ikurikiraho kuko kerango karabashimishije yego tugiye kuzaduka kuramo na ma episode ho no tu episode gucyo gucyo ariko ntago bizatubuza kubaha ibindi biganiro tunabibaha byiza n'ama plank tuyabaha meza n'ibiki byose byinshi cyane cyari cyane ko izari inyigisho kandi turi kugenda twakira abantu benshi barimo batubwira ko bahuye nabyo ariyo mpamvu twabikomeje kugira ngo tugakore nka aka episode nko kubivuze ni inyigisho zirimo kandi abantu benshi babikunze bana twandikiye inbox batubwira bati twabikunze ni inyigisho twabikunze mudukomereze kuko harimo nabo byagiye bibaho turimo turababwira turakina ibintu bibaho mu buzima cyane rwose bibaho kandi dufite abahamya dufite abo byabayeho ibyo tugiye gushyiramo byose bizagenda biri ku inyunganizi z'abantu bagiye baduha byababayeho ibyo turimo tubazanira mu yes ya ngaho rero reka dukomereze murahibuka nuko tugeze ubushize ubushize kwa turi nene nahamagaye ishuri wanje nene nahamagaye nyiranzamurire kimana mumpereye wanje agirute nti telefone nsanga ntagiriho ubu ngiye ko njye muhamagare kugira ngo mubwire uko wa muganga witwa Nzamu yambyishye reka muhamagare nyiranzage wanje Nzamurere kimana mumpere wanje numve irimo gusona tun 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 fatas tun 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 hello oui amakuru meza meza gute shuri meza neza ba yese kutambajije ukomeza umeze ute anje meza neza nta kibazo bakomeye Meze neza uretse nyine ko no kurya byananiye. Byakunaniye? Mbashaka utuntu twiza. Nkudukise shuri. Mbashaka biskwi n'ikirindazi. Mbashaka n'ubushera. Ah, okay. Ya, ntacyo noneho. N'igisheke. N'igisheke nta kindi. Bimbwire byose mbwo yawe numve. Nta kindi. Nibyo byonyine. Okay. Noneho reka mbanze nkubwire ndate nkusubiza ku byo bintu ushaka sibyo? Bo cyo naye nkuhamagariye just. Wa naraguhamagaye. Noneho telefone yawe numva ntagiriho. Wa muganga w'inshuti yanjye naramuvugishije. Arambwira ngo nta kibazo tuzajyayo aduha rendez-vous yo kwa gatatu. Kujya kuyikuramo inda se naragwakaniye ko ntashaka gukuramo inda rwose oya shiri ntago nabivuyemo ibyo kuyikuramo narabiretse singiye kuzapfa mbyara hano nakubwiraga humura ntabwo tuzayivanamo nese sinakubwiye ahantu tuzajya nukugenda tukareba kutwite sibyo ndatwite rega imihango se sinayibuze ni nyine juste nayo ndashaka kugira ngo making sure ko kuko ari byo nawe making sure kuko bishobora kuba ari no cyo kabisa uburakinge iki making sure menye ko ari byo mbese sure ni iki akosheje nawe kuko uri umunya cyane umere kingi shuri oya menye ko ari byo mbese n'ese nuko umere kingi shuri bavuga ku making sure ajya bi France ko ntago mbizi akosheje wunda gukora cyo kangara wa gatatu primaire cyo shaniye mpamvu Sorry, ntawo nzongera kukubwira ibi. Nukajye umbwira ibi France. Noneho yaduhaye gahunda kwa gatatu. Ngo tuzajyeyo. Uzabona umwanya. Nubwo naba nawe ufite. Ariko hari imigozi nari kuzajya kuzana mu gishanga. Mama akayitera, ubwo nzasiga ayitera, nzazinduka. Boye yaduhaye kwa gatatu saa saba. Saa saba zuzuye ngo tuzabe tuhageze. Ubwo mubwire ko nta kibazo. Mubwiye ko hari kuko sindamusubiza ariko yampaye gahunda gutyo mubwiye ko nta kibazo se wazaretse tukajya kuri centre de sante oya shiri centre de sante ntabwo ari heza ni heza bafata ibizamini neza shiri kuko kandi hani wacu irahari turi utega shiri impamvu nuje no kubyara ntabwo uzajya muri centre de sante uzajya muri privé haha n'abakire babyarira aho ngaho ntunza kujyana hari amatara hari buri kimwe cyose na bya bitanda bigenda handi mu karwego yabyariye ejo bundi eh
yewewe sibyo nikize ntago kizanje ntago kizakurya ntago byakudashoboka niyo mpamvu nashaka kugira ngo tujye muri privé ari tubirangiriza uwo muganga yitwa gurya privé oya ni ivuriro ryigenga eh ni ivuriro ryigenga ryigenga kwigenga gitegeka eh gitegeka ry'umuntu kugitike gutyo mbese eh niyo mpamvu nashaka kugira ngo ari tubitangirira sibyo eh kwa gatatu saa saba uzabungezeho hehe tuzaburira hese iwawerega ntago mazi nago wigeze uhanyereka hagugeze umukwereka yose kubize nigeze ngera iwawe asuzi ko handi twakoreye ibyaha hari ahantu wari washatse nzaba ariho ngusanga shuri ndaje telefone ndumva ama network abuze halo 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 turara kubye uyu mugabo ubanza mbeshye turahisa kubye yarampaye ikigeragezo yarampaye ikintu gikomeye ntabwo nari kubura ukuntu mpita musubiza ku kanya ndashaka kugira ngo arimo kumbwira ngo ashaka kuzaza mu rugo kandi biriya biba ntabwo byabereye mu rugo ndashaka kugira ngo mubwire nanone ko sinshaka kumuzana mu rugo kuko muzanye mu rugo ashobora kwakwamira cyangwa se akahabona akazajya aza buri gihe reka mubwire ndamubwira hera reka mubwire kuri ntoza ya kuri ya kakabari kagatiringiri ya oke reka nibyo kanangere alo oui chérie ee umbabarire network zari zibuze ntago nakwera ko ushuba kuba ubahana mu cyaro cyane eh ari giye bahamagara bikanga eh bibyo bibaho okay niyo mpamvu byabyagize byari byabayeho niyo mpamvu I'm sorry sibyo ya eh I'm sorry kuba nkubwiye icyongereza none mbabarire nakubujije ibyo bifaransa ntago nzongera shiri rero tuzahurira kuri kukabari kari hafi yiwanyu handi hepfo eh handi hepfo mu centre yanyu kare bubari bwinshi ariko shiri ako hagati gafite inoza y'umutuku ya tere shiri reka nkwereke kugira ngo bitazagaragara no mu karitsi yawe bakakota reka dushaka kabari kari mu mugi sibyo ariko tuzahuriramo ubwo nugera mu mugi uzambwira uzampamagara nyoherereza amayinite oya nta kibazo ndaza kubikoherereza byose n'amafaranga y'amatike ndabikoherereza kugira ngo nkuvane iwanyu batabibona ko nta kwasohokera iwanyu bahita bakubona bon saba rero ubwo naho uwo munsi buriya bazakora iki na muganga uyu mugabo ashobora kuba ashaka gushyira abaganga bankuriremo inda kuko amaze kubona ko namuzikanye nanze kuyikuramo uyu mugabo arashaka kunyicira umwana kandi uyu mwana sinzi icyo azavamo ubu nemere njyeyo cyangwa mbireke ariko reka ngende numva ngo abakobwa cyangwa abagore iyo bagiye kubyara bajya ku gatanda nakira ku gatanda nzakanga samfata ibindi bizami bitagiye ku gatanda batazambyaza umwana wanjye bakamukuramo we narababaye abahungu ni babi okay kanongere mpamagare shuri numve noneho wa munsi wageze mubwire aze duhurire kandi namwohereje n'amayunite ariko ntahamagara ni umuturage uri aho ngaho ngo namwe mundebere namuhaye amayunite namushyiremo inoti y'ibihumbi bibiri by'amayunite mwohereza no kuri mobile money ibihumbi bitanu kugira ngo azafate akamoto ansanga mu mugi twavuganye ariko ntashobora ntihamamagaye ngiye kumwihamagarira mana kuba mu cyaro nabyo mana sinzi simbizi reka muhamagare numve alo wi amakuru ni meza none se mfite ikibazo kuki naguhaye amayinite nkagira ute nkabona amasaha twahanye yageze ntabwo nari mbizi ko wayampaye none se ko nari nzi kumpamagara ukambwira ngo wampaye amayinite ntabwo nari mbizi akunyira nza kuko nawe mbese n'amantuza ntabwo yabonye na mobile money ni kuri mobile money
Nago nabibonye nzi kumbwira kohereje. Ariko mana yanjye. Okay ntacu nta kibazo. Ntacu nje nahageze haha twavuganye. Eh reka nje kuri ba bantu bambaye amajire ya MTN bayakureho mbona uko ntega. Sanga ihuti. Eh naji. Iminota ingahe? Ibiri. Okay. Amakuru. Meze. Meze gute? Meze neza. None se kuki wumva ko wangira ikibazo? Kibazo gute? Narise nkurije amayinite ngo ntabwo wari kubibona ngo ntabanje gukora. Ntabwo nari mbizi ko wayohereje. Ngiye mbuze ikintu kiba ari icyo ngicyo. Niyo nkubwiye ati ngiye kubikora, mba ngiye kubikora. Uzabura ufite ibicyaro mu mutwe. Basi kibura ugira icyaro gutya ariko mu mutwe kivemo. Nimutse ushyiremo ikinyamugi, sibyo? Bo, tugiye rero hahantu. Yego. Sibyo? Twari twicare hano, tubaye tuganire. Yego. Icyo tugiye gukora? Icyo tugiye gukora. Reka nukabari. Hano haranuka. Urenywa iki? Ntabwo nywa ibintu birimo isukari. Ndashaka ikigage cyangwa ubushera. Bo. Ibindi byose byarananiye narabyanze. Ubwo uraza kunywa tu. Cyangwa ngurire igisheke. Hadi sio chanzo chivu, sina kugekuwa na imamuji. Umutobe. Umutobe na wani muri hago. Na chini chini nunjia unchira. Umutobe wani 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 haha. Na chini ngo umutobe na atachet kujiendele tu kweku. Tu jendi. Kwa hadi sio deni hano. Na ngapo hadi. Peki furi rudiza we. Sio na kuhesa. Yewe. Kufite byose, kufite biki. Mucho. Na hano nzaza kubyarira. Na hanga rwose sho twa. Na hanga. Nzahita mbyara kazungu kubera ari amatara menshi. Suhashimye nawe. Urabona ko nta kibazo cyawe. Urakoze kunzana hano he. Yewe we. Suta nyikwishima. Kwana nibikuta byaho birabengerana. Cyose byose byose. Nizahabu. Byose nizahabu byose. Noneho ibikoresho byawe. Ibikoresho byawe. Bega amatara we, bega amatara. Cyose bari byiza cyane. Anakaje. Ara maziranye n'abantu bakomeye. Undi mu yakoze kuntera inda ukomeye. Cyane. Ya. Reka tukumange rero. Sibyo. Ya. Nzamu bite nzamu. Ya, amakuru yawe. Okay. Ya, dore twa tuje uyu ni umuntu wanje. Ya. Ndu umuntu wawe, umuntu wawe se bivuga iki? Niko kigari tuvuga. Ko mamagara ngo sherize kuko utamubwiye ko ndi sheri wawe. Niko kigari tuvuga sheri. Eh, ngo nibyo nashakaga. Uyu ni sheri wanje. Eh, ndi shaka. Uyu ni sheri wanje akatuje. Muraho. Turebere. Sheri gusuhuza. Ni meza. Okay. Tamu rero kwa jangu tukorere kwa kundi asigaye. Turebe uko bimeze adukorere kwa kundi ayikuremo oya ntabikuramo nkugira ngo rebe ko utwite ngaho uja harije ngo bagupime rebe bafata ibizami. Okay. Kunako ntwite kandi maze amezi atatu nta mihango mbona ni gute se ntatwite birashoboka se? Ntabwo najyaga nirenza ntabonye imihango habe n'ukwezi. Simbyumva. Sheri, iri vuro nubwo ari ryiza ntabwo bapima neza. Nase sheri, ko hari ikintu nshaka kukubwira. Muganga akubwiye ko hari igihe umugore anyuranya ibihe byo kujya mu mihango. Sibyo? Niba ari byo nakubwiye, waretse tukaridira ko tukareba. Yarangije gupima. Birongera se bisubira inyuma byongere byipime cyangwa arafata ibindi bipime. Just yaranje gupima tukareba nicyo nashaka kuvuga tukareba kwenda ibya bihe byanyu byahindaguritse. Ntabwo mbyemera. Tujye kuri indi vuriro kandi nakubwiye kuri Centre de Santé urabyanga. Dushaka amavuriro nk'atatu. Ikindi bazambwira noneho nanjye nishake ataraho wowe unjyanye. Nzabyemera. Kwa muganga kuri Centre de Santé ikigo nderabuzima kiwacu ni amafaranga 300 kwanza ubanzinda ari ubuntu. None se kuna kubwiye ngo unyizere naye ntabwo hatatu niho nzemera bakonze bacu noneho ndabigenza gute umuntu nahinziranye nawe nuriya umwe gusa nuriya nzamu none yanze kwemera ibyi arashaka kujya handi kuyangarebye nta wundi mfite wundi nizeye namujyanaho bigenze gute noneho ndabigenza gute byibura nayo napanze na nzamu
twapanze ashobora kuba twitebye kuko nzamuhese bimbwira ariko ambwira ko we yamuhaye igisubizo kiri diferent n'icyo yambwiye ariko none umugore anjanye ahandi hantu oke ntacyo rikamwemereje rikamwemereje ntacyo rikamwemereje rikamwemereje shuri tugende tugende wenda baraduha igisubizo kizima ni na hafi ngaho twagize nabitaro by'i Kigali mbona ko byegeranye niyo mahirwe Mfashe. Njyewe none njye wishakira umuganga. Ura nawe wamwishakiye nanjye ngiye kumwishakira mwibarize mubwire ikibazo dufite. Turajyana ntago ngenda genyine nta kibazo. Tugende. Nenga turahageze ntacyo. Seko ufite ubwo? Oya nta kibazo, nta kibazo. Wagira none wowe utwite kandi ari twite. Shirije mbampangayitse. Nani mbampangayitse. Ubundi baravuga umwana aba munda umugore ariko kege aba mu mutwe bari mu mutwe sawa rero ni mu mutwe ko mpangayitse yatarageze mirewe abaganga bahana se basuzumira he dukomeze mo hariya muri kiriya cyumba no tujyana tugende tujye ha kibazo tugende mura muga kari tuje kwipimisha murewe ko ntwite Nchoka konwite ariko sheri nuka usugura none we rumuganga ana tamu pranto ahangaga uye kora masuku no babambaye amataburiya ameze kwabo ntago rumuganga nise none rumuganga umuganga wabo se eh abaganga babambaye amataburiya y'umweru noneho aba pranto abo abasukura babambaye amataburiya asa nk'uburu cyangwa cyangwa edane muganga nguriya noneho reka tujye ku ntawe ntawe uhari ura watanga imiti ntawe wa undi pima ntawe uhari ntago usaba kugira kuri naze ntabwo yakoze nize hari ubona ntawe ubona aya arahari kambaze uriya muntu nyine ukora amasuka mbwire ariko kuki utanyizera koko Oya reka mubaze mure. Okay, ntacyo. Niko wandangiye umuganga uri bupima akamenya ko ntwite. Afite undi ari gupima. Si wumva ko hari. Sawa. Reka nze nasoka ariko ndahita ninjira. Okay, ntakibazo. Ngo arahari. Arahari. Ubwo dore arasohotse ubwo twinjire. Muraho muga. Nashakaga ko mupima mukamenya ko ntwite. Kubera ko njya numva abajyanama b'ubuzima wacu bavuga ngo umugore yemera ko atwite ari uko muganga yamuhaye igisubizo cy'uko atwite. Bakunzi bacu epizode ya kabiri naho irangiriye aho tugiye kumenya ko ntwite muganga ntaraduha igisubizo epizode izakurikira muzamenye niba ntwite ese azabyitwara amate kumenya noneho ko ntwite ese bizagenda gute ese azahita nkunda ese azahita nyanga ese azambwira kuyikuramo ese bizagenda bite ngaho muzakurikira epizode itaha dukomeza kubashimira gukora subscribe share comment kuko ni iby'agaciro cyane birimo gutumbagira kandi hari aho birimo kugera birimo kuva naho birimo kugera imana ibahe umugisha ciao ciao